umutima mukazamura ndi maranga mutima ni kimwe ruriya rubyiruko birya bintu mwirirwamo mureba ibipornography uriya mwanda ukujyamo ukazamura ubuhehesi bubyara ubusambanye ari ku rubyiruko muri no minsi ari ibintu by'ibitelefone byaje harimo amadayimoni nyama ahubwo ikibazo mfite nuko ari amadayimoni arimo arafata abapastori muri Amerika bakoze ubushakashatsi basanga bitatu bya kane by'abapastori bagwa mu cyaha cy'ubusambanye barabanjije kuri ibyo bintu by'urukozasoni bya pornography pastori kugira ngo nuguze ibyo bintu bireba niba ushaka kureba abagore bambaye ubusa genda ubwira uwawe ujye kureba urubyiruko namwe wese uzacana umuriro we gushya ko ariko bibiliya ivuga uzashyira umuriro mu mutima wawe we gushya ari imvugo mbi tanakwiye no kugaragara mu gatuti ngo ni ukurya abana ese umuntu arya undi amuririye ngo bararya abana ukazamugizagabungo kirimo kirarya urarya umwana yakuriye yakumaze aramumva jyewe numvise uwo mukobwa abwira mugenzi we ndavuga ntiwandangira uyu mugabo ngo muburire mubwire nti wowe urapfuye hani ngoni rasiga amagufwa gusa kuko numvaga imigambi yamukoreye ndavuga ntuyu nguyu nadasigara ni ubukene agomba kuba afite umutungo mwinshi reka mbanze nsaba imbabazi njya mbyigisha n'abandi bavuga butumwa iyo wakererewe nubwo ufite impamvu uba wakererewe nari navuze ko nzagera hano saa kumi n'igice none mpageze saa kumi n'imwe n'igice ndetse irenga ubwo nakerereyeho isaha muyimbabarire ntabwo ari jye wayipanze ariko buriya ni ku Uwiteka yabishatse kuko hari abandi bantu bari bakeneye ubufasha bw'umwuka hanyuma turatindana kuva mu gitondo abantu nari mfite uyu munsi bose bagiye banjyaho iminota ubwo barya n'iy'abandi bariye n'iyanyu ariko ubwo ikosa ni iryanjye nubwo ntabigizemo uruhare runini Imana rero baha umugisha kwihangana ubwo nanjye ndagerageza kwigisha nihuta amina ngira ngo agaposteri bampaye kari kanditseho ngo ni Kingdom Advancement n'ubu kari cyamanitse hano Kingdom Advancement Service iteraniro ryo guteza imbere ubwami bw'Imana haleluya ntabwo ndi bwigishe ku bwami bw'Imana ariko ni ikintu cyiza iyo ngeze ahantu nkabona pastori yanditseho Kingdom ndavuga nti hari ikintu Imana irimo gukora mu itorero ryayo kubera ko buriya hari ukuntu twigishije ubutumwa butuzuye buriya ubutumwa bw'ijuru ntabwo ari bwo butumwa bwa Yesu ubundi Yesu aza mu isi ibi ngibi ndabibaha ni ibintu byanditse muri Bibiliya ni mureba muri Bibiliya zanyu ntabwo Yesu yigeze yigisha ubutumwa bwiza bw'ijuru yigishije ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana agiye kwigisha abigishwa barabwira ngo nimusenga mujye musenga ngo data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze abwira abigishwa be ngo banze mushake ubwami bw'Imana ibindi byose muzabyongererwa kubera iki kubera ko ubutumwa yabwirizaga bwari ubwo guhindura isi igahinduka ubwami bw'Imana ariko twebwe tugeze ahubwo turabihindura turavuga ngo isi ni mbi ngo mukore uko mushoboye muzajye mu ijuru buriya rero umuntu ubaho azajya mu ijuru adatekereza isi abimbura mu maro ku isi ndetse wareba nabi ukayibamo umunyabyaha reka mbere icyo bikora ubu hari abantu benshi baba bicaye avuga ati reka mbe nkore ibyaha nimbona isaha yo kugenda yegereje nzasimbuka ngwe muri train ijya mu ijuru ntimurumva abantu bavuga gutyo ngo ngewe bijya bintera n'agahinda umuntu akaba yarabaye mu isi ari umubyeyi wawe
ntuhamagare pastori ngo umubwire uti ariko pastor ujye udusura kenshi uyu mubyeyi wanjye yumva ubutumwa akagira gutya akajya muri koma bati muzehe ari muri koma uze umwegere urebe uko wamubwira buriya rega nubwo ubwatari yapfa buriya arumva nubwo atavuga ariko arumva ugerageze umubwire buriya arumva kajya kugutwi kumuntu urero rwose jambo ry'Imana riratubwira ngo mwitegure guhura n'Imana none niba unyumva neza ndagira ngo wize ubugingo bwawe wakire Yesu nk'umucunguzi n'umwami akwejesha amaraso ye urabwirwa n'iki ko uyu muntu yakiriye agakiza kuki utabimubwiye cya gihe yari acyumva ukarindira kwajya muri komo kabona ushaka kumubwira ubutumwa kubera iki kubera ko twe twumva ko icy'ingenzi ni ukujya mu ijuru ariko ntabwo abantu babona yuko icy'ingenzi si ukujya mu ijuru icy'ingenzi na advancement icy'ingenzi ni ugusunika ubwami bw'Imana kuko umunezero wacu mu mibereho uba mukoho mu bwami bw'Imana ibi mpora mbibwira abakristo ari gihe nicarana n'umugabo n'umugore kandi basenga ariko we nabo ndabona ntabarimo hano we ntabwo basenze umugabo n'umugore baricaye bari mu byaha kandi barasenga kwabwira ariko ko musenga ntabwo mubona kwibi murimo uretse no kuba bibatera agahinda biranabateranya n'Imana ariko niki gituma umuntu ashobora kubana n'umugore we bakabana nabi kandi akumva ntacyo bimubwiye nuko avuga ngo nimbona ngiye gupfa nzasimbuka ngwe muri train y'Imana nge mu ijuru nubwo ku isi nabayeho nabi buriya nimushobora kumva ukuntu abantu benshi babayeho nabi ubuzima bw'ibyambu bibabwire bene data jyewe nirirwa n'abanyabyaha ntabwo jyewe ndi umunyabyaha wababariwe nange ubwo ndiwe ariko niriranwa n'abantu bakora ibintu kwa mureturuse ibi bintu mukora ntabwo mubona yuko birimo kuguhombya nawe niba wicayemo hano urimo no kubaho bene ubwo buzima buriya ikintu gituma umuntu abaho neza ni uko bari bihombo ubuzima ubamo buguteza uragenda wanywa inzoga mu mufuka bakandikamo mwe siko bigenda ubugewe nshobora kuza mfite amafaranga n'ubunye afitemo nkagenda nanyura hariya ku kabari nkakuramo ya bitanu nkanywa icupa undi w'inshuti yanjye akaza akanywa irindi hanyuma narangiza nkataha iyo ni mwe bakuyemo ntabwo bongeyemo ukagenda uri umugabo rero abagabo twe twumva dusa naho tubyemerewe ukagenda wasize umugore wawe mwiza kuko uko bigenda kose jyewe mfite imyaka 66 ni abagabo bake bafite abagore bangana siko bimezera abicaye kuri ino ntebe y'imbere nimufate imyaka yanyu mugereranye n'iya madamu abenshi abagabo turongora abagore tugira dute turuta igihe njye kumera imvi w'abakiri inkumi nkasiga umugore mwiza mu nzu nziza ku gitanda cyiza nkajya kurara ahantu mu nshoreke mwe si igihombo se amafaranga yari guhahira urugo rwawe agiye kuribwa n'abandi kandi ubwo ndi wawe wasize hari ibibazo uri murandika mu igihombo buriya rero icyo Yesu yaje gukora yaje kutwereka ko kuba mu bwami bw'Imana ni inyungu na mbere yuko umuntu imwe yigeze kumbwira ariko atari ko pastor ati buriya ukuntu wemeye ukareka ibintu byiza ati ari ibintu wibujije kandi koko hari ibintu nibujije ngo nkurikire Yesu uriya nugenda ugasanga biriya bintu wibujije abandi baragenda bakanywa inzoga uriba ntuge mu bandi bagabo ngungu abantu bakagenda bakiryohera mu bindi by'amaraha ukabyibuza ubu nugenda ugasanga mu ijuru nta juru rihari ndamubwira nurabizi se n'Imana yiyiziye ubwayo haleluya ikazi kambwira ngo twanereka nk'ibiri banga biriya bintu narababeshye ni ikiryabarezi nta juru ririho ni jye ubikwibwiriye ndi Imana yakuremye
nayikora mu ntoki nkayibwira nti felicitation warakoze kurema ikiryaba rezi kitwa ijuru kuko cyatumye mva mu bihombo nahoragamo hano ku isi ariko icyo tuzi ni kimwe birahari ariko Pawulo arandika aravuga ngo aka gakiza tubabwiriza haleluya kagira umumaro muri ubu buzima n'ubuzaza nabwo haleluya ariko igihe ubuzaza tutarabugeramo reka tube turyoherwa inyungu z'agakiza kahana icyo nicyo bita inyungu z'ubwami bw'Imana haleluya inyungu z'ubwami bw'Imana ariko topic icyo bari bampaye cyari kinanditse no kuri kaka postire karavugaga ngo guard your heart byanditse mu cyongereza guard your heart by all means if you expect a prosperous destiny nagerageje kubishyira mu kinyarwanda ndavuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa niba wizera ejo kumugisha haleluya ejo humugisha buriya rero hari ikintu gikomeye cyane abantu batajya batekerezaho ikintu cyitwa kurinda umutima wawe niba ushaka kugendera mu mugisha umutima ndashaka kubanza kuvuga ku kintu cyitwa umutima agaciro k'umutima n'icyo umutima ushaka kuvuga muri bibiliya haleluya ubundi buriya umuntu agizwe na dimensions dimension abahanga babanyabwenge bazigire eshatu ariko burya ntabwo ari byo buriya umuntu agirwa na dimension enye dimension enye iya mbere ni iyi mubona y'umubiri iyi ni physical dimension dimension iki mbese ni igice cy'umubiri twese tuhuriraho uba ari muzima uba ari murwaye uba ari munini cyangwa ari mutoya twese tugira umubiri sibyo dimension ya kabiri ikurikiyeho ni dimension yo bita intellectuel n'ubwenge ni ibitekerezo akenshi abantu bayitiranya ni ya gatatu ngiye kubabwira yitwa dimension y'amarangamutima emotional buriya emotion na pense ni ibintu bibiri bitandukanye emotion amarangamutima atandukanye n'ibitekerezo nimutekereza cyane muranabyumva ntabwo amarangamutima n'ibitekerezo ari kimwe niyo mpamvu umufaransa umwe yaranabyitegereje aravuga ngo le cœur a des raisons que la raison ne connaît pas ngo umutima ugira ibyiyumviro ubwenge budasingira muri bamwe murankurikira reka mbere cy'amarangamutima kugira ngo muze kumva aho bitandukanira ubu nshaka gusenyura urusengero ntabwo nazana ibitekerezo nazana amarangamutima nkaza nk'abatera umujinya ahubwo ntari kumwicara hano mukaza mugatonda umurongo mukinjira hano umugabo akicara hariya yabagize umushinga mukaza mugatura amatura akayarya mukaza na yanda kongera akayarya mukazana ibyacuma kabiri uzi ko nshobora kuza nk'abatera umujinya nyuma y'igihe gitoya ukabona urusengero rwacitsemo kabiri ntabwo nakoresheje ibitekerezo sindi bubumvisha inyungu mufitemo yo kuza hano sindi bunabumvishe n'inyungu kuko ibyo byo ni ibitekerezo ibitekerezo inyungu mufite mu bumwe bwanyu inyungu mufite mu kumvira inyungu mufite mu kugenda namwe amarangamutima iteka ryose atandukana n'ibitekerezo kuko ibitekerezo ubibiba mu bantu bikazabyara amarangamutima yubaka cyangwa agasenya iyo ni emotional dimension reka wenda mbaho urugero kuko turi mu minsi yo kwibuka buriya abantu bashenye u Rwanda ntabwo bakoreshaga ibitekerezo njye nari ndi hano RTLM ya radio rutwitsi n'abandi bose bakoraga propagande ntabwo bazaga ngo babwire abantu ngo erega tekereza ahantu umuntu ashobora kuza akabwira abantu ngo inkotanyi zifite imirizo n'amatwi manini n'amazi atukura icyo ni igitekerezo ubundi uramutse uri umuntu utekereza by'ukuri ntabwo wakwemera ko hari umuntu ufite amatwi manini n'umurizo ariko abantu barabyemera ukumva ari nk'ibisimba kubera iki arimo ararema amarangamutima y'ubwoba kandi buryo umuntu wese wagize ubwoba ushobora kumukoresha ibyo ushaka byose reka mbaho urugero mwari muzi yuko buriya 99% by'inzoka zitaryana
buri inzoka nyinshi nta bumara zifite mwari mubizi ariko kubera ko mu mutwe wacu twishyizemo ko inzoka ziryana inzoka nyinshi burya ntiziryana ariko iyo ubonye inzoka icyambere uyikorera nicyo urayica nyamara inzoka isa n'umuserebanya ntibisase umutwe w'umuserebanya ubonye ntusa n'uw'inzoka kuki tutajya twica imiserebanya kubera ko mu mutwe wacu twishyizemo ko imiserebanya itaryana siko bimeze rero umuntu ashobora kuza akakubibamo umwuka w'ubwo by the way buriya ni nacyo kintu abantu benshi barimo kurisha abakristo dimansiyo y'amarangamutima akaza ati hari ibintu imana inyeretse iwawe hari ibintu bahumanije ati hari umuntu washyize ibintu by'ibirozi munsi ya matora urufunguzo rw'icyumba cyanjye ndufite hano mu mufuka urundi madamu ararugenda ushobora gushyira ibyo bintu munsi ya matora wenda ni umukozi wacu ariko ni uteka mu gikoni n'umuntu ashatse kukoroga yakwica nibyo cyangwa se ariko ayo marangamutima naguteyemo nzakurya amafaranga nyakumareho wemera ko hari umuntu washyize uburozi muri plafon nawe utajya ugeramo umuntu akaza akinjira muri plafon akagenda agakura inyoni ipfuye akakwereka ati iyi nyoni bari barayishyizeho bayiziritseho n'ibi bintu barimo kukuroga ukabyemera iyo ntabwo ari ibitekerezo ni amarangamutima y'ubwo kandi iyo umuntu yamaze kuyabiba mu rugo ararurya pe umuhanuzi yigeze kuza iwanjye kera arambwira ati imana yakuntumyeho ndikagira inkuru ryo sinjya ntinya ubutumwa bw'imana ko ndi umukozi w'imana ati imana yambwiye ngo nze hano dufate amasengesho kuko hari ibintu bikomeye imana yanyeretse ntibimeze bite ati hano mu rugo rwawe rero ati hari umugeni cyo umugeni ngiye mfite abakobwa n'abana b'abakobwa ntabageni bo barahari pe atoya ati ntabwo ari ibyo ngibyo ati hari umuntu nyine w'umugeni ugiye gutaha natu nibyo wambwiraga umugeni ugiye gutaha ngo dufate amasengesho numva reka nkubwire reka nkusengere utahe atoya ati imana yambwiye ngo ndamubwira nti nta nubwo urara hano reka nkusengere ndaguha tike utahe ati tudasenganye nimvuye mu masengesho sinsubire mu yandi mfite akazi haguruka utahe musabire umugisha utahe ubutumwa wabumpaye nabusingira ibyo kumara ibyumweru mu masengesho nawe ntibirimo haguruka utahe muha amafaranga ndamuherekeza mugeza ku muhanda maze ugenda amahoro nategereje umugeni n'uno munsi nta muntu urapfa niba uwo mugeni yari ahari ubwo azaza nyine ku twese zari utazapfa mu bintu bidashobora kuntera ubwo umbwiye ngo wanjye hari umuntu ugiye gupfa nakubwira nti nta nubwo biri buntere ubwoba kuko urupfu rwo ndaruzi ashobora kuba ari nanjye uje ukambwira uti ejo uzapfa nabwiriza hano nk'uko ndimo kubwiriza hanyuma nkabwira imana nti ariko bambwiye ngo ejo uzampamagara ntegurira inzu yanjye aho mu ijuru ndaje ubwoba abantu b'imana benshi bakorera muri emotional level emotional dimension niyo yamaze abantu umuntu ashobora kuzana akareba agahanura ati hari umuntu w'umurozi urimo hano hari umuntu w'umurozi nta muntu warwaye nta muntu wapfuye kandi mugatangira kumushakisha erega umuntu akaba umurozi mukanamutinya mukanamuhunga ariko ubundi gihe w'umurozi namutinyaho iki icyambere uwo murozi ntangaburira niba aza gusenga hano ari umurozi ibyo ni akazi ke ubwo imana izamufatiramo akizwe wenda ni nacyo cyatumye amuza niba koko ari umurozi ubu nicare njye mu bwoba bw'umuntu utangaburira ngo araroga ngo erega ngo hari ubwo abuzana mu ntoki ngo akabugusiga intoki ze se we ntabwo ari umuntu niba zishobora kumfata uburozi bushobora kumfata ubufite mu ntoki niwe buzaheraho ariko kubera ko ntidukoresha logique ntabwo dukoresha ibitekerezo dukoresha iki amarangamutima kandi burya amarangamutima ntabwo atekereza iyo ni dimasiyo ya gatatu ariko reka nyihorere si nibyo turimo kwigaho ndimo ndababwira ku mutima rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko amarangamutima burya niyo ategeka umuntu kuruta ibitekerezo bye niyo mpamvu uzabona umuntu arimo gukora ibintu bimwangiriza ntabwo ubona ko ibintu bikwangiriza kuki udatekereza
ngo ariko biraryoha amarangamutima gusa kimbura mu mwaro dimansiyo ya kane reka nihuta icyo niko gitinda ko ari kugira ngo mbasobanure gusa mwumva aho bitandukanira dimansiyo ya kane ni dimansiyo y'umwuka kandi izo zose uko zikurikirana niko zitegekana itegeka izindi zose ni y'umwuka dimansiyo ya kane itegeka zira zindi eshatu zose ziri munsi yayo kubera iki iyo nkijijwe nkakira umwuka w'Imana n'amarangamutima yanjye ahita ajya ku murongo umuntu yaze yambwira ibiteye ubwoba nkabwira ngiye mfite Imana itari akivumvuri mfite Imana itari igishushanyo mfite Imana nyamana kandi n'indebirira hakizantera ubwo dimansiyo ya kane itegeka ziriya zindi zose niyo mpamvu umwuka weriyo yaje ahubwo ikibazo dufite muri ino minsi abantu benshi bavuga iby'umwuka ariko nta mwuka uhari umwuka wera abantu benshi baramuvuga gusa giye mporambwira abantu giye ndamukumbuye no mu biganiro mfitanye na Yesu muri ino myaka nawe numva Yesu dukiza ibintu byo kwipompa dukiza ibintu byo kwitugatuga duhe umwuka ufatika giye nkunda ibintu bifatika haleluya ba Paulo bagiye muri Efeso umwuka aramanuka bakajya wazana mushwari bakaza bazikoza kuri Paulo bakazimukozaho mushwari bakayitahana gusa kuyimukozaho nta nubwo yifashe ngo ayisengere bakayitahana bayikoza ku murwayi agahaguruka uwo ni wo mwuka nshaka ukora ibifatika ukora ibigaragara Petero w'umunyabwoba wihakanye shebuja aravuga turiye mugabo ndakicwa ndagatema ntabwo muzi ariko ku munsi wa Pentecôte amaze kuzura umwuka ahagarara imbere y'abatambyi ahagarara imbere y'abacamanza ahagarara imbere ya rubanda ibihumbi byateranye aravuga ati wa Yesu mwishe mukamumanika ubu Imana yaramuzuye kandi yamugize Kristo niwe mwami aho kugira ngo abantu bamutere amabuye imbaraga ziramanuka ngo ibihumbi bitatu bihano birakizwa undi munsi aragenda umva umwuka nshaka n'ibintu undi munsi aragenda burya Imana nayo igira utwayo tuntu tw'uducenga yibagirwa ikofi akoze mu mufuka ngo aho umuntu w'umukene waruteze ikiganza yumva ikofi yayisize mu rugo ariko umwuka aramubwira ati ariko kuki muhora mugendera ku bintu ibi byo muri dimansiyo ya mbere uyu muntu hari ibintu mwahawe muri iyi minsi muheho aramubwira ati umva rero nkubwire wa mugabo ifeza n'izahabu ntabyo mfite ariko ibyo mfite byo ndabiguhaho mwimbaraga z'umwuka haguruka mu izina rya Yesu umugabo arahaguruka yumva amaguru ararambutse agenda yiterera hejuru ibindi bihumbi birakizwa reka rero mbabwire izo mbaraga izo ndimo gusaba Imana iyo dimansiyo ya kane kuyinjiramo kuko iriya dimansiyo itegeka niy'umubiri itegeka iya mbere umuntu wari umugaye akaba muzima itegeka umuntu wari warabaye umusazi agakira ibisazi bikava mu bitekerezo bye bigasubira ku murongo itegeka umuntu wari ufite amarangamutima yahungabanye akongera akakubwira ati ariko ubu ngubu sinkigira ubwoba sinkihungabana simeze neza ko dimansiyo ya kane itegeka ziri eshatu zindi dimansiyo ya gatatu y'amarangamutima nayo itegeka ubwenge igategeka n'umubiri ntimubizi se iyo umuntu yahungabanye mu marangamutima ye aricara yari umukozi uzi ubwenge kandi kutajya ku kazi ngo numva ndi depressed ndi deprime ibitekerezo ntaho byagiye ubwenge ntaho bwagiye ariko depression ntiri butuma akora akazi yablotse dimension intellectuelle ibloka na dimension physique siko bimeze ndetse iyo bimaze umwanya abarimo hano bize iby'ubuvuzi n'ibindi bazakubwira ngo hari indwara bita psychosomatique nagize ubwoba ndwara igifu nagize ubwoba ndwara blood pressure ngira ibintu by'imivuduko nagize ubwoba ndwara palpitation umutima ugatera cyane kubera iki amarangamutima yanjye yategetse umubiri ahagarika n'ibitekerezo Amen. Dimansiyo ya kabiri y'ibitekerezo nayitegeka ya mbere ibi bifatika by'umubiri
dimension y'ibitekerezo niyo mpamvu abaganga bakora imiti bagakora n'ibindi dimension y'ibitekerezo intellectuel itegeka umubiri umubiri wo burya njye numva abantu bavuga ngo wa mubiri we nguzabura nkabwo nari ko umubiri murawurenganya uyu mubiri ni umugaragu waziriya dimension zindi zose zisigaye zitagaragara kuko ibitekerezo n'umutima byenda kusa n'ibituranye umwuka akajya hejuru umubiri ukagaragara siko bimeze umubiri iyo mbare ubu ngo bicyombo nta umuntu uvuga ngo ariko ngo ngari giye pastor akureye ukagira ngo aragusoma mu mutima ahubwo nta muntu ushobora kugusoma mu mutima burya niyo nkureba cyane nkukanuriye mba ndeba umutwe wawe gusa n'igihimba nta kindi mbona ibitekerezo ntabyo mba mbona washwi nta muntu ushobora kugusoma mu mutima uretse Imana yonyine iyo nkureba mbona mu maso gusa umwana umwe yigeze kubaza pastor Impyisi atarapfa arambwira ngo ariko ngo ubonye umukobwa w'umutima mwiza ngo n'uburanga bwiza ngo wahitamo iki arambwira ngo mwumva iki kigurye ngo uburanga ngo niba n'uburanga bwiza ubu burewe ngo umutima mwiza se wawerekwa nande ariko icyo yamubwiraga umutima ntawe ubona ariko utegeka iby'inyuma niyo mpamvu rero hari batubwira ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa reka noneho twinjire muri Bibiliya kugira ngo izo dimansiyo ubwo murazisobanukiwe buriya Bibiliya yo nayo uko ivuga mu migani 23 umurongo wa 7 baravuga ngo uko umuntu atekereza mu mutima we ni kwari sibyo uko umuntu atekereza mu mutima we ni kwari kuko ibitekerezo bigaburira amarangamutima amarangamutima agahindukira agahindura ibitekerezo byawe ukutekereza ni kuhinduka niyo mpamvu biri tubira ngo rinda umutima wawe ariko turaza kubigeraho kuruta ibindi byose birindwe kuko uko umuntu atekereza mu mutima we burya ni kwari imigani 23 umurongo wa 7 reka noneho tugende systematikoma imigani 23 umurongo wa 7 aratubwiye ngo kuko uko atekereza ku mutima we ariko ari wenda arakubwira ati ngwino ngufungurire ariko umutima we ntabwo ubuhuje nawe so hari igihe umuntu akubwira ibintu ku munwa ariko uko atekereza mu mutima gutandukanye n'amagambo ye ariko Bibiliya yatubwiye ngo uko umuntu atekereza mu mutima ngo wowe niwe nyakuri rero abanyarwanda tukaba kaga umunyarwanda murahura mugahoberana iti hati Yesu ashimwe mwene data kandi ubwo mutima avuga taragafaraga buragira neza umuntu akazakora ikintu kwezi uyu muntu ko twari kweri mwene data ko twasenganaga ko twakundanaga angenje ati buryo uko atekereza mu mutima ni kwari ibyo akubwiza umuntu ni wowe n'umutima niyo mpamvu natwe Imana natubwira ariko wigorera iki wigorera icyo uhisha mu mutima maze Imana yajya kudukosora muri uka Samuel yagiye kwimika Dawidi yareberaga muri dimension ya mbere abona ibisore byiza bifite igihagararo arabirewa muzani ya mina dawa aravuga ati kabisa uyu musore yava mu mwami bana bavuga ati uyu nguyu shyira ku ruhande namugaye bazana Eliyabu nawe yari umusore mwiza ufite ibigango aramubwira ati ariko nawe mushyire ku ruhande namugaye bazana Shama bageze kwa gatatu Imana yambwiye ariko umva rero nkubwire Samuel hari icyo tugiye gupfa wowe urareba igihagararo genda reba umutima kuko buri ikintu kitwica muri byose muri ziriya dimansiyo zose twe tureba iya mbere y'igihagararo mukobwa akaza akabwira ati pastor nabonye umukobwa umuhungu mwiza rwose muremure ufite n'igituza ese urashaka umubounce aho kukurinda cyangwa urashaka umugabo kuko umugabo ntabwo agirwa n'igituza hari igihe haba harimo ubusa cyangwa hari huzuyemo ubugome ntabwo ari ukubabeye njyewe mbyirirwamo Imana ikakubwira ngo njye ndeba ku mutima niyo mpamvu ubwo reka mbwira abakobwa ariko ndabona ntaba hari uyu munsi ntiwasenzera abakobwa bagiye ngaba ariya ndababonye buriya reka mbabwire abakobwa banjye nujya gutoranya umugabo ujye utega amatwi abantu batatu sibyo uzabanze ariko umwe si umuntu
uzabanze utega amatwi Imana yuruti Imana uyu muntu twuzura ariko ubwo ndabibwira n'ababyeyi kuko ababyeyi bamwe banatoraniriza abakobwa noneho bisigaye biba bibi ngombwa ababyeyi baramuntoranirije aya muri inosi yacu tugezemo ukamara kumumutoraniriza ariko n'ababyeyi nabo hari igihe batoranya ntibabanze ngo banareberere umwana bamenye ngo uru rugo agiye kubaka uzaba kaga uyu muhungu urabizi ni umusinzi umuhaye umukobwa wawe nigeze gucyaha umubyeyi umwe umukobwa yaraje arambwira ariko na papa we twari kumwe ndamubaza niko kubambwira kusiga ugira imico mibi cyagenze bite arambwira ati pastor ati wowe uri umukozi w'imana ati reka nkubwize ukuri akuramo umupira umukobwa mwiza w'inzobe uyu umupira ukuramo ati nari kuzamura n'ijipo ariko ndakubashye amaboko ye haje ibintu by'ibibara by'umukara arambwira ati ubu n'amaguru yanjye nikomeze wabaye iki se warahiye atoya ati ni umukandara umugabo ankubita akagukubita umukandara ati wabibwiye so se ati sinabitinyuka wabwiye so ubukwe se mpamagara se ndamubwira ngo ngwino nkwereke ngiye umwana wanjye umugabo amukubise gutya ntabwo yasubirayo ibyo ntakorera umwana wanjye ntawe nakwemera kunda bimukorera umuntu afata umukandara akankubitira umwana ntabwo yasubirayo icyo rero ndimo kubabwira nujya gushyingira n'umukobwa wawe cyangwa nawe mukobwa nujya kwemera umuhungu ariko n'abahungu ni kimwe reka n'abakobwa batunaniye umuntu aricara hano ngo hari umukobwa uri muri Amerika uramuzi cyangwa ngo hari umuhungu uvuye muri Amerika uza ari bwoko ke woye iby'ubwoko simvuga ubu ngubu tubamo bw'abanabo uzi ateye ate ababyeyi batari kose twari tumuzi ese wari umuzi rega burya nta muntu wibyara inyamaswa ziribyara ariko ntabwo abantu bibyara muzasome muri Bibiliya muzabona abami bari beza bakiranuka babyaye abana ibigurye kandi natwe bibaho ariko hari utazakubeshye banza ubishyire mu biganza by'Imana ubwire ngo Mana uyu muntu ni wowe wamutoranije kuko Imana yaduhaye n'isezerano kuko nari mvuze ibyo gushaka ngo imigabane n'iminani muzabihabwa n'ababyeyi ariko umufasha mwiza uzamuhabwa n'Uwiteka nota ababyeyi wawe kuko Imana ireba ku mutima ikavuga ngo uyu muhungu ntashobora kubana n'uyu mukobwa ngo bazuba ku rugo ruzima ariko twe turagenda erega muzi impamvu nimba kubabwira ibi ngibi bariya bamama rero bangana natwe igihe cyacu cyararangiye abakobwa buno munsi n'abahungu buno munsi ntabwo ari babandi dore n'icyankerereje ni bene ibyo nibyo nsigaye niberamo kubera iki hariya ku mutima iyo bavuga ngo rinda umutima wa kuruta ibindi byose birindwa nuko niho byose biva kandi ntidushobora kurebayo ariko Imana yirebayo ikakubwira ngo uyu nguyu nzamukwereka iyo wizeye Imana ukayibwira ngo Mana uyu muhungu niba atari we umunshyirira ahagaragara yize kubibwira umukobwa umwe akambwira ati ariko numva hari ikintu kitagenda ubwo wa kabiri ugomba gutega amatwi inyuma y'Imana ni wowe ubwawe uzi ko abantu benshi muri abashaka nabi bitabatungura aba yaragiye abona utugeso akumva tuzakira ngo bageze mu rugo noneho umukobwa umwe arambwira ati numva uriya muhungu simwizera neza simushira amakenga ndamubwira nishyira ikiganza hano nkusengere Mana uyu mwana umufata ibiganza nkuko umufashe ibiganza uyobora intambwe ze niba ruriya rugo atariho umushaka umuhumura amaso umwereke ukuri kwako amen haragiye umunsi umwe rero yaragiye ku kazi atwaye computer baramubwira ati tugiye kuri tere uyu munsi ntidukorera mu biro ageze imbere yo kwa fiance yari ku kamoto
akubwira motari ati uhagaze ho gato nkwereke mbanze n'ikizi computer agiye kwa fiance we acumbitse arakomanze umukozi aramukinguriye abona umukozi arakonje abona umukozi rwose ahisa konja aramubwira ati sarimo undati atari ko aburuko abimubwira aba yatanije aragiye no kurugera komanze umuhungu ntiyakingura kurimo mbizi wakinguye umuhungu abonye urusaku rwahe rwinshi arakingura umukobwa arebye mubona haryamye mundi mukobwa yarambwiye ati computer nayo kubise ku rutugu motari ndamubwira ngo katusubize mu rugo ati umuhungu nahise mukatira burundu umuntu turenda kwimariya araranye n'undi mukobwa mu gitanda ati ubwo se umuntu utangiye kunca inyuma tukira abafiance hazavamo iki niwizera Imana izakwereka ukuri kw'abantu bose n'ibintu byose ariko ibyo ngibyo sibyo ndimo kwigisha nabivugiraga ko Imana ireba ku mutima ubwo kuko nari mfashe urugero rw'abakobwa n'abahungu ujye ubwira Imana ngo Mana munsuzumire ariko nawe ujye ufungura amaso nawe wisuzumire umutima wawe igihe ukubwira ukanga kuwutega amatwi number 3 ujye utega amatwi abandi bantu cyane cyane abagukunda babwira utari kuriya muntu mu muzi mutemeze gute kuko inshuti zawe nyanshuti zizakubwiza ukuri kuko ikigira umumaro muri byose ni umutima kandi Imana ikakubwira ngo ndahakurebera amina ariko twebwe ku ruhande rwacu Imana ikavuga ngo noneho rinda umutima wawe turaje tuhagere rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko iby'ubugingo byose ariho biva ndaza kubihuza n'agace ka kabiri k'inyigisho nko muri sinibakerereza ariko n'umwami Yesu yagarutse kuri iki kintu cy'agaciro ku mutima muri Mariko ibice birindwi yari arimo kwigisha wenda duhere ku murongo wa 14 arabwira ati buriya rero mujye ibisohoka mu kanwa k'umuntu sibyo bimwanduza Mariko ibice birindwi umurongo wa 14 haravuga ngo arongera ahamagara abantu arababwira ati mutege amatwi mwese munyumve nta cyinjira mu muntu kivuye inyuma ngo kimuhumanye ahubwo ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya niba hari umuntu ufite amatwi yumva niyumve nuko avuye mu bantu yinjira mu nzu abigishwa be bamubaza iby'uwo mugani nawe arabaza ati mbese namwe ntimugira ubwenge ntimuzi yuko ikintu cyinjiye mu muntu kivuye inyuma atari cyo kimuhumanya kuko bitajya mu mutima we ahubwo kijya mu nda kikanyura mu nzira yacyo uko niko kubonezwa kw'ibyo kurya byose aravuga ati ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya kuko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi guheheta no gusambana kwiba no kwica kwifuza kubi no kugira nabi uburiganya n'ibyisoni nke ijisho ribi n'ibitutsi ubwibone n'ubupfu ibyo bibi byose biva mu muntu nibyo bimuhumanya niyo mpamvu turaza kubibona ibi bintu Yesu avuze bihumanya umuntu ni nabyo byica prosperous destiny nibyo byica umugisha w'ubuzima bwacu n'ubw'abandi muraza kumva umugisha wo gukiranuka kubera yuko rimwe na rimwe ntabwo abantu babitekerezaho ngo bavuge bati ariko kuki Imana itubwira ngo jyurinde umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko ibi byose tumaze gusoma Satani ahora bibunza ahora abunza ubuhehesi abantu bamwe ikinyarwanda ntibakizi neza iyo bavuze ubuhehesi n'ubusambanyi biratandukanye ubuhehesi ni bya bindi yavuze ngo iyo umuntu arebye umugore akamwifuza kandi abagabo iyo ndwara turayirwara twese nanjye ndimo iyo urebye nabi umugore aguca imbere Satani akakubwira atari ko ugira amaso cyangwa uri impumyi kurikiza ijisho hanyuma agatangira ubuhete ariko se buriya urabona kabisa iyo rero warenze iyo nivo yo kurebesha amaso ugatangira gutekereza uko uwo muntu ashobora kuba ameze hirya y'ibyo ubonesha amaso ubwo winjiye mu buhehesi kuko ikizakurikiraho uzatangira kurambura ikiganza utangire gukabakaba twigeze kuvuga ubutumwa ahantu hari umugabo w'umunyamahanga uri abanyarwandakazi bafite ukuntu ari beza abakobwa bacu ni beza pe
nanjye ndabafite hari igihe mbareba nkabwe nuko abakobwa rwose ndi fier yuko mfite abakobwa beza biza none ni umugabo umukozi w'Imana rwose yavuze ubutumwa twa ariko abakobwa bamuca imbere bikanga kajya bakomaho rwose abana baratubwira ati rero mutubwire uriya mugabo akizwe n'ibiganza bye bikizwe ye kudukubita kubibuno kandi abantu bajya bafatwa icyo rero nicyo ibyo si ubusambanyi ni ubuhehesi ariko ubuhehesi nibwo bubyara ubusambanyi kuko buba burimo kugaburira umutima bukazamura andi marangamutima ni kimwe ruriya rubyiruko biriya bintu mwirirwamo mureba ibipornografi uriya mwanda ukujyamo ukazamura ubuhehesi bubyara ubusambanyi ariko urubyiruko muri no minsi ari ibintu by'ibitelefone byaje harimo amadayimoni nyama ahubwo ikibazo mfite nuko andi amadayimoni arimo arafata abapastori muri Amerika bakoze ubushakashatsi basanga bitatu bya kane by'abapastori bagwa mu cyaha cy'ubusambanyi barabanjije kuri ibyo bintu by'urukozasoni bya pornography pastori kugira ngo uzi ibyo bintu bireba niba ushaka kureba abagore wambaye ubusa genda ubwire uwawe ujye kureba umva urubyiruko namwe wese uzacana umuriro we gushya ko ariko bibiri ivuga uzashyira umuriro mu mutima wawe we gushya niyo mpamvu bibiri atubwira ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko iby'ubugingo byose niho biva urinda ibyo ureba urinda ibyo wumva kuko nibyo bigaburira umutima umubiri ugaburira umutima bikabanza bigaca mu bitekerezo reka mbaho urugero rushingiye kuri Bibiliya muri Adamu na Eva bajya kugwa burya Satani ikintu yakoze yaraje ababibamo igitekerezo araza abwira Eva ariko ati koko Imana yaravuze ngo ntimuzarye ibi biti byose Eva toya atavuga yaravuze ngo tujye tubirya byose uretse kimwe gusa ataha iriya mana erega si yo kwizerwa narimbizi nta kuntu yari kubura akantu ibima kiriya giti mukiriye mwamera nkayo ntiyumva ko ari igitekerezo inzoka irigendera biza kugenda bite umugore atangira kugaburira cya gitekerezo akajya anyura imbere ya cya giti akakireba ngo akabona ari cyiza ntiwumva ibyo ngibyo nibyo atekereje undi munsi nimusoma neza ngo akakinyura imbere ngo akabona ari iki gikundiro urumva noneho byatangiye kwinjira mu marangamutima byavuye muri niveau 1 yakibonye bijya muri niveau 2 agitekerezaho niveau 2 ibyara niveau 3 amarangamutima atangira kujya yumva gikunda kumva gikumbuye kumva yajya no gusoroma akiyaranje agaca imbere yacyo kongera akakireba ariko kino gitiwe agakomeza arimo aragaburira umutima burya natwerega niko tugwa ikintu kizakugusha utangira ugaburira umutima wawe iby'Imana yabujije halo ariko sinabakonjesheje ko ndeba mukonje murimo murakurikira kuko ni ikintu tugomba kwiga buriya umuntu uzakiranuka bikamuhira ni umuntu uziga kurinda umutima we kuruta ibindi byose birindwa kuko Satani ahora aririmba Satani ahora acuranga Satani ahora twereka Satani ahora twongorera Satani ahora atugira inama kandi zitandukanye nibizatugirira umumaro ariko kubera ko iyo byamaze kurenga ibitekerezo bikinjira mu marangamutima tubishyira mu bikorwa nganira n'abagabo benshi kuko abagabo nitwe dukunze gufatirwa gufatwa vuba ariko n'abagore ndabagarukaho nganira n'abagabo benshi muri no minsi ngira ngo muzanyumva mvuga cyane ku
kuko kamwe mu kaga gakomeye dufite ni ingo zigenda nabi nganira n'abagabo benshi kwamubwira ariko ubwo byakugendekeye bite ngo ufatwe muri uyu mutego w'inshoreke ati rero urumva ati twajyaga kunywera ahantu ati kiriya gikobwa kikanca imbere ati nkumva ati bukeye nisanga narafashwe urumva yarabanje aramubona arangije yaza kunywa akanywera hahandi akanashaka ko ari we umuseriva batangira kumenyana batangira kuvugana birangira maze rero abagabo bakibeshya ngo barimo bararya abana b'uno munsi bameza amenyo barayatyaza nk'ay'ingono jyewe ndatangara cyane mu gitondo njya gukora siporo nkunda kugenda siniruka kuko abasaza ntabwo twemerewe kwiruka cyane ariko ndagenda buriya rero iyo ugenda uri umuvugabutumwa ugenda nk'Imana Imana niyo ngo yabonye abayisraeli yumva bataka ugenda ufite ibintu biri bibikora ngo hanyuma imenya urumva ukabona ukanatekereza hari igihe rero ngenda nk'inyuma y'abakobwa akavuga ati shakiriya kigabo ati ndakirya ati nzagitsotsoba nzagishishura arawomerutse kugenda inyuma rwose ntibamenye yuko babonaga ndi muri siporo nyine babona ari umusaza urimo kwigendera bikomereza ibiganiro ndavuga ni kabisa uyu mujyi urafite kandi ubwo wenda uwo mugabo azi yuko yabonye ari imvugo mbi tanakwiye no kugaragara mu gatuti ngo ni ukurya abana ese umuntu arya undi muriri ngo bararya abana kirimo kirarya urarya umwana yakuriye yakumaze aramumva jyewe numvise uwo mukobwa abwira mugenzi we ndavuga ntiwandangira uyu mugabo ngo muburire mubwire ntiwowe urapfuye hani ngoni irasiga amagufwa gusa kuko numvaga imigambi yamukoreye ndavuga ntuyu nguyu nadasigarana ubukene agomba kuba afite umutungo mwinshi ariko biza bite muri uko kubanza ukabona umuntu ukamutekerezo bikafata amarangamutima yawe warangiza ukagwa mu byaha Imana kuvuga ngo ujye urinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa niwumva Satani atangiye kukuririmbira ujye uzimye uburitse Satani iri jwi ndariza aho rijyana kuko Yesu yatubwiye ngo biriya byose biva mu muntu nibyo bimuhumanya ariko ikintu ngiye tugiye kureba aho rero twakora dute ngo tugendere mu bitekerezo n'amarangamutima biduheshe umugisha buriya ikintu abantu batarabona neza bibiri bitubwira neza hari ahantu Pawulo yandikiye abakorosayi mu bice bitatu by'abakorosayi arabwira ngo mwebwe mwapfanye na Kristo muzukana nawe twebwe twapfanye na Kristo tuzukana nawe turi ibyaremwe bishya none baratubwira ngo nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana mujye muhuza umutima mujye muhoza umutima kubiri mu ijuru kubiri hejuru atari kubiri mu isi kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishwe na Kristo mu Mana kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwacu azerekanwa namwe muzahera ko mwerekananwe nawe muri mu bwiza harimo inyungu aravuga ati buriya niba mwarapfanye na Kristo mukazukana nawe mujye muhoza ibitekerezo byanyu kubiri hejuru aho kubihoza kubiri mu isi aha rero niho abantu benshi bibeshya bakibwira ngo rero ngo buriya ngo barokore ngo bavuga ngo ntugomba gutekereza ngo iby'isi oya iby'isi turabitekereza turanabikorera ariko ntibidutegeka amen amafaranga Imana iravuga ngo amafaranga ngo nagwira ntazagutwara umutima ukayakorera rwose warangiza ukabwira Imana zo rero Imana ayo mafaranga umpaye hari umuntu yewe ari principe ngira ku bintu by'amafaranga nkunda no kuyigisha abakristo kuko nayikuye muri bibiliya njye buriya gukoresha ziriya dimansiyo zose uko arenye biranyungura cyane njyeho wanshyira hose nakora umbwiye ngo njye kuba umucuruzi uzi ubwonko bwanjye bushobora kubara amafaranga nkanayapangira nkayabyaza umusaruro bikunguka nuko Imana yanshyize mu gipastori ubundi nari kuvamo umucuruzi bigakunda ariko nari kuba umwarimu cyakora we naranamubaye kandi aho nigishije hose byacagamo
icyo wampa gukora buriya hari iyo umaze kumenya zira dimension zose uko ari inyuka zizamura zikaringanira ukagira umubiri muzima erega niyo ndimo kugenda mu gitondo ugira ngo magenda kugira ngo wenda ngo ngira gasura oya iyo ngende mu gitondo mbwira Yesu nduva rero ibi birenge bihagarara igihe kinini mbwiriza ubutumwa wongeremo imbaraga nimpagarara amasaha atatu sinzagagare aya mavi yanjye uyashyiremo imbaraga hanyuma ni nkukorera rwose nkukorera nzarinde nsaza nkigukorera umubiri ukiri muzima eh consecration ibitekerezo ukabifata ukabigumururira Kristo ukamubwira ngo ibi bitekerezo byanjye ariyo abantu bazakora ko umuntu nka ufite doktora ukabara giye mu gipastori buri usi igihombo igihombo cyindi umukozi w'ubwami bw'Imana kera muri 94 muntu uje ti yagira mwati urero ibintu byatunganye tujye muri deba politique kandi we rwose bizacamo na probleme kuko turo ndabonga rantu ni Yesu yarambwiye ngo tuzakorera kino gihugu ibitekerezo byo simbibuze tuzakorera kino gihugu ariko giye sinzakorana namwe muri ziriya nzego atoya ariko ntukaba umuswa iki nicyo gihe cyiza kandi koko cyari gihe cyiza kuko muri 94 umuntu wari ufite masters yo mu Bwongereza mvuga igifaransa n'icyongereza rwose muri iki gihugu ntacyo nari kukiburana cyari kirese ari ugukama gusa gutega icyanzu ugakama ariko Yesu arambwira ngo si ibyo naguhamagariye hari undi murimo nkufitiye uzakorera kino gihugu unkorera mu bindi si uko biriya mbigaye hari abandi nzabishyiramo ariko wowe ngushyize muri nguma muri ibyo noneho abantu bakaza kuvuga ngo ibyo bitekerezo wabipfushije ubusa oya ibyo wagomururiye Kristo ntabwo biba byapfuye ubusa ibitekerezo wagomororeye Kristo ntabwo biba byapfuye ubusa kuko aho ngaho ukora hari abantu bahakenewe bagomba kuhakora ibyo ufasha ukabiha Kristo nawe arabitubura bikaba umugisha izi dimension zose rero zo uko ari enye juzifata ufata umubiri wawe kanongere ngaruke kuri ba bakobwa regasigaye mbibasira cyane ariko n'abahungu ni kimwe rega nabonye bamwe bicaye hari abandi bicaye hano abahungu b'abasore beza bumva ko ibintu by'Imana atari by'urubyiruko abakobwa beza garese umukobwa usa nange ubwo ngubwo nawe yajya gukizwa umukobwa usa nawe ahubwo niwe ukwiriye gukizwa ubwiza bwawe bugashimisha Imana ukabushyira ku gicaniro ukabwira Imana ngo Mana ubu buranga bwanjye mbushyize ku gicaniro nzaba mwiza ku bwawe kuko nicyo wandemeye hari hantu Imana ivuga ngo nimunzanire abantu banjye niremeye ngo bampeshe icyubahiro ukajya ubwira Imana ngo Mana warakoze kunde mukundi abantu barankunda ariko ntibazandya nka chiclete kuko ndi uwa Yesu ukaba umusore mwiza abakobwa bakagukurikiza amaso ukavuga ngo ya jyewe nzaba umusore mwiza ariko sinzigera mpemukira Yesu ngo urukundo rw'abakobwa runkure mu rukundo rwa Yesu kandi n'abagabo n'abagore ni nkuko nguko hari uzo ukuntu kuba umugore mwiza muri Kigali bisigaye ari akaga muzambaze jyewe wiriranwa nabo byateje ibibazo ai uyu mujyi urimo bana bari bana bari na bana barine bashiki babo ubu ngo na barine ntimuzamusanga muri bibiliya n'izina nashyizemo kugira ngo ubugoryi bw'abagabo bafatanye n'ubugoryi bw'abagore dusigaye dufite bana bari na bashiki babo nita bana barine usanga ubwiza n'ubutunzi Imana yabahaye aho kugira ngo bibubake ahubwo bibasenyera bikabasenya ubwo n'ubu na barine ariko iyo wamenye Yesu ibyo byose ukabimwegurira muhoza umutima muri mwijuru atari mu bimwisi icy'Imana yaguhaye cyose urakizamura kikaba igitambo cy'umubabwo uhumura neza imbere y'Imana yacu amen kandi ibyo kugira ngo ubigereho neza ukeza umutima wawe ukarinda umutima wawe ukavuga ngo mva uyu mutima Mana ndawuguhaye ubanze uweze numara kuweza uwurinde haleluya kuko uzi impamvu mbona abakristo benshi bagira ibibazo
kuko hari abagerageza kurinda umutima batabanje gukuramo abajura. Reka mbabwire impamvu nkoresha icyo kigereranyo. Hari igihe yigeze gutera kura y'abajura bakaza kare, igihe inzu zigikinguye mwakwibeshya gatoya akinaga mu nzu akihisha nko muri magaze mu gakinga areba akabonaho imfunguzo muzirambika, kuko burya abantu buri rugo rugira ahantu ruhisha imfunguzo iyo rumaze gukinga, ariko murimo murazihisha areba yigunitse ahantu mwamara gusinzira agakingura inzu bakabiba nta nuteye urusaku. Mu gitondo bakavuga ati uninde wakinguye uru rugi ngo bajura batwibe. Ubwo umukozi yaba arara mu nzu akaba ari ubonye akaga bati ni umukozi wakinguye, kandi umujura yari yinjiyemo kare mwakinze arimo. Abamenye yuko ababibye bari bari mu nzu n'abari bafite abakozi barara hanze bagasanga inzu bayikinguye kandi urufunguzo rurimo, kuko iyo urufunguzo rurimo uturutse hanze ntashobora gukingura. Kwatoya nta kuntu tware umukozi yari gukingura aturutse hanze cyangwa wacurishije urufunguzo kuko urufunguzo rurimo. Bamenye ngo abajura baje mbere bagumamo wakinze barimo. Natwe hari igihe urinda umutima wawe ariko abajura barimo. Kubera iki? Warihanye ntiwabanza gutunganya umutima wawe ngo wirukane abajura barimo, harimo ubuhehesi, harimo ubugome, harimo umujinya, harimo inzangano, ntiwabanje kubikuramo. Ahubwo warinze umutima wawe abajura barimo imbere. Noneho wamara kugera mu bantu b'Imana abajura bagakingura bakajya bavuga uyu muntu uko yakijijwe, aba bajura bamugarutsemo ryari? Yarakijijwe buryo ari nabavuga ngo yango ntigeze akizwa. Ya yarakijijwe ariko ntiyasohoye abajura, ntabwo yigeze yeza umutima we awurinda abajura barimo. Reka mbere iki uko bikora. Nkunda gutanga ubwo buhamya kuko ni n'igihe cyabwo muri kino gihe. Kera yewe maze gukizwa nakirijwe ndakaye, nigishaga muri universite bankurayo barandinganiza banyohereza kwigisha muri Toronto. Ngenda ndakaye umujinya ufite imizi miremire, imizi ya 73 batwirukana mu ishuri, imizi ya 63 bica data, imizi myinshi yari ishoreye muri jyewe. Hanyuma ndakizwa ngo muvuga butumwa wuzuye umujinya n'urwango, hajya mbwiriza ariko umujinya urimo. Ariko umunsi umwe Yesu aranyiherera narambwira ngo ariko watunganije ahantu ariko ndeba wasize hariya mu nguni kandi kariya kajya gasohokamo kakanukira nako kagomba kuvamo. Ko byatwaye igihe kirekire gusa turakambaga kozamo kavanamo urwango nangaga abaturanyi bacu b'Abahutu. Kambivuke mu izina ariko muri ino minsi basigaye barampagurukiye ngo amagabo ni umunyamuhoko, nyamara agiye narayakize. Ahantu niwumva umuntu akwitaga iyo zina ujya umenye ko ubwo byamunaniye kurikira. Ngiye mbabwira ibyo nakize, ntabwo mbabwira ibyo mfite, ndababwira abajura nirukanye kujyayo n'abanye nabo. Abajura ugakizwa karimo kakajya gapfunuka kakakubuza gusinzira, kagapfunuka umukozi yaza gusaba akazu kakamwima kubera yuko n'ibindi nk'ibyo bitari byo mu bwami bw'Imana. Ariko Yesu arambwira ngo yamana kariya ntabwo kajyanye n'amahame y'ubwami bw'Imana, kuko ugomba gukunda ugakunda n'abanzi bawe ukabasabira umugisha. Halo. Uri ubu bwami tuvuga kingdom advancement, ubu bwami tuvuga ntabwo bworoshye, ni ubwami budusaba guhinduka. Niyo mpamvu batubwira ngo umuntu yari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ntabwo ari umuntu. Oya, ni ikindi cyaremwe, ni umuntu kuko afite umubiri w'umuntu ariko afite umutima w'Imana. Haleluya. Kingdom advancement, buriya gutangira gutekereza icyo kintu cya mbere. Rero icya mbere uhoze umutima ku biri mu ijuru, icya kabiri ubanze urebe niba warogeje umutima wawe ugakuramo iby'Imana idashima byose. Hanyuma icya gatatu kinakomeye aricyo kiduhesha umugisha. Abantu benshi barakizwa ariko ugasanga ibitekerezo byabo biracyari bigufi,
gutekereza ibitekerezo byagutse byo mu bwami bw'Imana. Ibitekerezo byagutse. Buriya nkunda umugabo witwa Yabesi. Yabesi ngo nyina yamubyariye mu gahinda. Amwita Yabesi bivuga ngo ni mubabaro cyangwa gahinda. Ngo ariko maze kuba mukuru yagura ibitekerezo bye. Aravuga tumva mana tubyumve kimwe. Agura imbago zanjye. Icyamukampa umugisha ukagura imbago zanjye. Ukuboko kwawe kukabana nanjye ukajya undinda ibibi ngo bye kumbabaza. Icyo rero mbikundira ngo ni ukuwiteka amuha ibyo yasabye. Amen. Buriya njye nkunda abantu batinyuka. Agatinyuka akavuga ati yes, aha niho navukiye ariko siho nzasazira. Buriya ikibazo tugira muri Afurika. Abantu benshi bariyakiriye. Bavukiye mu basinzi bakira ko ari abasinzi. Bavukiye mu bintu by'ubusambanyi bumva ko nta kuntu yindi nzira. Bavukira mu bukene bumva yuko ari uko bigomba kugenda. Urumva iwacu nta n'umucuruzi wigeza iwacu. Hano umwarimu wa primaire mbese akakurondorera impamvu atagomba kuva muri icyo kigero giciriritse kuko atinya gutekereza ibitekerezo byagutse. Yankoni inkuru nigeze gusoma ahantu ngo igisiga cya Kagoma, Kagoma ni igisiga kinini, ngo kigeze kuva mu cyari kikiri umushwi kigwa mu cyari cy'inkoko, kireranwa n'imishwi y'inkoko kajya kigenda gikura ariko cyakura kikabona n'igisa n'izindi nkoko, ariko kubera ko cyakuranye nazo kibi nkoko ariko kikagenda nabi. Burye muzarebe Kagoma igenda hasi igenda gutye kuko amaguru yayo ntiyaremewe kugenda ku butaka, iyo yaremewe kuguruka. Ngo buke hacaho Kagoma hejuru ibona ikintu kimeze nk'ikagoma kiri mu nkoko. Urabona kwirazira cyubirisha ukora iki mu nkoko hano? Ati cyewe ndi nkoko. Aba ni ba petit frère na ba anti na ba nko. Hano turi inkoko tuba hariya mu kizu turi inkoko. Aramo atereka wowe ntabwo uri inkoko. Atereka nkwereke tukubita amababa ho gatoya. Atereka jyewe nakubwiye ngo ndi inkoko. Nakubwiye ngo kubita amababa gikubita gatoya. Ariwe tukomeza ukubite cyane. Gikubise kibona nicyo kirimo kirazamuka. Ariwe kubita cyane tugende. Inkoko zigiye kubona zibona Kagoma ngiye byu. Yazamutse yagiye. Ubundi twebwe natwe nuko tugomba kumera. Kwe turi abantu bo mu bwami bw'Imana. Tugomba gutinyuka gutekereza kuko baratubwira ngo kwizera ni ukumenya ibyizerwa ntushidikanye ko bizaho. Haleluya. Ariko abantu baragenda kwicara kiyakira mu buswa bwe akiyakira bati gihe rwose ntacyo nashobora nta Imana ikagubira ngo rega n'ubundi ntabwo ukeneye kubishobora. Nzaguha umwuka. Kuko ndenda kurangiriza kuri iryo jambo rivuga ngo muzahabwa imbaraga umwuka wera nabazaho. Buri iki n'abantu batasobanukiwe kubera ko ibintu byose twabishyize mu rusengero ntabwo bazi yuko iyo umwuka manutse, iyo Yesu atanze isezerano akavuga ngo muzahabwa imbaraga y'umwuka wera nabazaho, umwuka araza agatanga imbaraga muri ziriya dimansiyo zose uko arenye. Ndabeshya se? Reka mbahe ingero zibafasha. Reka mpere kuri ya dimansiyo ya mbere y'umubiri. Muzitegereze abantu umwuka yajeho. Umwuka yaje, ndabaha ingero ebyiri gusa. Umwuka yaje kuri Eliya ku musozi wa Karumeli ngo abwira Ahabu ngo cebe urugendi n'amafarasi ngo kuko imvura igiye kugwa. Ngo Ahabu akubita amafarasi bariruka. Iyi farasi igenda kilometero 96 ku isaha. Urumva iyo speed kabisa iba ari hejuru. Nuko ngo Eliya amaze gukurura imvura ngo aracebura asiga amafarasi bamusanga inzira. Yagenze ati wabonye umuntu wiruka agasiga ifarasi mu mbaraga z'umubiri, mu mbaraga z'umwuka. Haleluya. Imbaraga z'umwuka ziramanuka zigatanga imbaraga mu mubiri, umuntu w'Imana akagira imbaraga ukamubona afite imbaraga z'uwo muntu zire imbaraga zikura hehe ko tubona atananirwa ko ukamubwira ngo ni imbaraga z'umwuka zidukoreramo. Muzahabwa imbaraga. Noneho ibyo mabwira gutekereza ibitekerezo byagutse muri izo mbaraga. Buriya umwuka wera iyo bigeze mu bitekerezo ibyo dukora byose aturusha kubimenya. Haleluya. Niyo mpamvu Paulo yandikira Abakorinto. Buriya umuntu wari wasobanukiwe cyane ibintu by'umwuka ukuyemo Yesu uwamwanditseho cyane ni Paulo.
aravuga ngo buriya ngo iby'amatwi y'umuntu atigeze yumva iby'amaso y'umuntu atigeze abona ngo nibyo umutima w'umuntu utigeze utekereza ngo ibyo ngibyo ngo Imana yabibikiye abayikunda twe dushobora gutekereza ndetse yapfa akavuga ngo ariko ninde wigeze atekereza ngo akamenye ibyo undi muntu atekereza ngo ariko twebwe dufite gutekereza kwa Kristo kubwo umwuka we uba muri twebwe haleluya bivuga ngo iyo umwuka ari muri wowe ubundi aba Kristo bagombye kuba abantu bahanga ibishya kuruta abandi bose kwicara imbere y'ikibazo akavuga ati ariko mana iki kibazo cyananiranye igisubizo cyawe ni ikihe kiduhe tugitange hanyuma abantu bamenye ko dufite Imana ariko turaza twicarana n'abandi tukifata kwitama bakumirwa natwe tukumirwa reka mbayingere ebyiri z'ibyo hari igihe umwami Belushaza ikiganza cyanditse ku rukuta bahamagara ngo abahanga bose b'i Babuloni barazoga ati muze mudusomere kibiriya bintu byanditse hariya biravuga ngo iki bakaza bakabireba bati mu ndimi zose twize ruriya ntabwo ari urwo hano ku isi hanyuma wageze aho umukecuru umwe arahubwira ati ariko hano hari umusaza uri mu kiruhuko cy'izabukuru iyo so byamunaniraga bikamushobera niwe yahamagaraga nimumuhamagare Daniel araza Belushaza aravuga ngo numvise bakuvuga haleluya ngo yukumwuka w'umwami Imana bo yukumwuka w'Imana ba muri wowe ngo kandi ugira ubwenge bwo guhangamura nibyananiranye ngo nusomera biriya bintu Daniel arabanza aramucyaha arangira ngo gatereka nkusomera ibyanditse hari yanditse ngo ni mene tekere ufarisini wagezwe washyizwe ku munzani urapimwa basanga udashyitse none ubwami wabwambuwe babuhaye abamedi n'abaperisi ati nicyo iyo nyandiko ivuga inyandiko yo kugucyaha ati baguha umukufi ati wihorere ngo iryo joro ngo abamedi n'abaperisi bafata ubwami bwa Belushaza ariko Daniyeli yashoboye guhangamura ibyo ari byananire muribuka Yosefu ari muri Egiputa buriya ni nayo nkunda cyane kurutaho kuko isa n'ibyacu dukeneye abantu bameze nka Yosefu muri ino myaka ibihugu byacu birakenye ihugu byacu bifite ibibazo ariko baragenda bamagara Yosefu ngo yari ari muri gereza Farawo aramubwira tumva rero peti bambwiye yuko rwose uzi gusobanura inzozi nero sinzozi none zananiye abanyabwenge nahamagaye abahanga mu by'ubuhinzi ngo bansobanurire ukuntu amasaka y'iminambe yari amasaka y'imishishe agakomeza kanamba ati warambwira ngo ibi ngibi muri botanique bize muri agriculture muri agronomy ngo amasaka ubundi arya ibivuye mu butaka ntabwo ajya arya ibivuye mu kirere ngo ayo masaka asaye hano ku isi ariko narose ni inka inka z'iminambe indwi inka zibyibushye zirakomeza ziba iminambe hamagara aba veterineri bize ibintu bya zootechni na zaki baraza barambwira ati reka da izo nka zirya inyama ariko nabonye izo zisigaye zizirya izo nka zirya inyama ubundi ntaho ziwe inka ubundi ni herbivore ntabwo ari carnivore ntabwo zirya inyama aramubwira ati reka izo nzozi zisobanurwa kimwe Imana irimo irakwereka ibindi bintu ibyo ibyabo batekereje si cyo bivuga iki gihugu kigiye kugira uburumbuke buzakurikirwa n'inzara ni iki byo bibyibushye n'ibinanutse bivuga ariko dore strategy ivuye mu ijuru shaka umuntu w'umunyabwenge ahingishe Egiputa yose basarure amuhana kantite bajye babika kimwe cya gatanu cy'ibyo basaruye kuri iyi myaka yose y'uburumbuke bizabatunga muri icyo gihe cy'amapfa Farawo nani baravuga ati sasa ngo afata impeta ye ahindukiza amaso areba mu bari bamukikije aravuga ati muri aba muri aho mwese ninde wundi ufite ubwenge nk'ubw'uyu nguyu ngo muhiye impeta buri hari ikintu gishimishije iyo umutegetsi avuze gutyo ubwo aba yabafunze umuntu n'uwo ari ufite ubushake bwo kubishaka yaravuze ati reka da umwami yavuze ko nta wundi uri muri twebwe ninde wundi mwamone baravuga ati ntawe uwo ngo ni mu muhiye impeta ati mvu rero niba gutembereza umurwa wambariye impeta urawo wa kabiri kuri jyewe ibyo umbwiye ubikore turebe ko bizakora kandi byarakoze haleluya dukeneye abo bantu batekereza ibintu byagutse kubera ko bafite umwuka w'Imana utuye muri bo amen ariko noneho
dukeneye iyo ni dimension intellectuelle ariko na dimension émotionnelle dukeneye abantu rwose batagira depression nabonye muri kino gihe baranditse ngo todo depression ngo agahinda gasaze ubwihebe busaze ngo bwazamutseho 30% ku isi yose no muri Amerika hose isi yose irihebye ariko hari abantu batajya biheba hari abantu bahorana email egal abyuka mu gitondo agasenga Imana Imana ngumane rero amaranga mutima yanjye arabimbuto z'umwuka uje umpa kugenda afite urukundo umpe gukunda abo ndi buhure nabo bose umpe gukunda aho ndi umpe gukunda ibyo nkora umpe gukunda ngende rwose nuzuye urukundo yabwira abantu babarozi n'abantu bagira mukushi ku mutima ntabwo babarasenze irisengesho kuko nge numva ukuntu umuntu agenda akanyurohanuka akagenda hekenya amenya afite umujinya kandi nawe uzensenga ndi mu mwuka nusenga mu gitondo ubwira Imana ngo mbarero mana suka imbaraga kuri izi nivo zose uko arenye maze umpa urukundo umpa amahoro ugira depression gute kandi umwuka atanga amahoro umpa amahoro kandi amahoro Yesu atanga ni ibintu bimeze nabi barakubwira ati wewe bimparire wowe twara amahoro ibiguhangayitse bime utwara amahoro hanyuma mpe n'ibyishimo cyabwira abantu ariko se kuri abadamu muri hano wabaho umugabo umeze gutyo ntimwamukunda umugabo ugukunda umugabo umunyamahoro umugabo uhora nezerewe uri joyful ese wa muntu uzaka gukira igitaka gusetsa kagutuye umugabo kabisa umunezero utashye mu rugo ninde mugabo utakwishimira gutunga umugore umeze gutyo umugore wuzuye urukundo wuzuye amahoro wuzuye ibyishimo uzuye imbaraga ufite ibitekerezo bizima hanyuma mu mibanire ngo tujye kwihangana no kugira neza no kugwa neza n'ingeso nziza ibyo nibyo biranga uburyo tubana n'abandi bakaba abantu bakavuga ati uriye muyobozi wacu agira kwihangana ntituza kwavuye agira n'ingeso nziza kandi agwa neza ninde utakwishimira gukora ahantu aho ngaho ninde utakwishimira kubana n'umuntu wihangana akagira ingeso nziza akagwa neza ariko barangiza kubwira ngo no mu mikorere y'akazi kandi imbuto z'umwuka no gukiranuka no kwirinda ninde mukoresha utakwishimira kugira umukozi asigira ibintu byo batuye ndamuzi ndamwizera hari umuntu twaganiraga ejo bundi w'umunyamahanga arambwira ati umva mu Rwanda mufite system nziza ariko abanyarwanda muri ingegera umuntu aragusigira business ukamuhombya kubera iki ntibakiranuka ntibirinda erega na leta burya nicyo kibazo ifite niyo dusenga n'abasenga ni nk'abandi baramushinga umushinga kawurya ko ntakiranuka yirinda buriye rero ibi turimo kwiga kingdom advancement nibyo bitanga promotion zigumaho kubera ko ba Daniel babonye promotion ku ngoma z'abami bane Yosefu yabonye promotion ntabwo yayihawe nuko hari uwamuvugiye if anything bari bamuvugiye nabi ariko umwami aravuga ngo uyu muntu ushoboye gukemura ibibazo byananiranye turamuha promotion igumaho haleluya rero niba twigishaga abakristo bagatangira kuvamo abantu babiringirwa kandi kugira ngo umwiringirwa nuko ufite amarangamutima mazima ufite n'ibitekerezo byagutse ufite n'imbaraga zikora haleluya kandi byose bikava muri adimansiyo kanariho ndangirije y'umwuka wera abantu bafite Yesu abantu buzuye umwuka abo nibo bazahindura amateka abo nibo bazahindura imiryango abo nibo bazahindura ibihugu abo nibo bazigisha za university bagatanga impression nziza abo nibo bazakora ibintu byose ubundi abakristo ngiye mbabwira iki kibazo mfite gikomeye nusoza abakristo twahemukiye Imana kuko ntabwo twayihesheje icyubahiro kandi Imana yavuga ngo nimunzanire abantu banjye niremeye
ngo bampeshe icyubahiro. Baraduha akazi tukarangiriza amageragere nk'abandi bose. Baraduha akazi natwe tukajya mu manyanga nk'abandi bose. Turubaka imiryango ugasanga ntawe utureberaho. Ariko Imana ikavuga ngo ariko ubundi ko nabashyize mu isi ngo mumpeshe icyubahiro. Icyubahiro cyanjye kirihe. Uri yari wavuze ngo kingdom advancement ni ibyo ngibyo, ni ukubaka abantu ukagira urubyiruko rugenda. Imana ikavuga ngo iyo mbonye abariya bahungu basengera hariya, nkabona abariya bakobwa bampimbaza. Guhimbaza Imana si ukuza tukabyina tugasirimba, no, ni ugusohoka n'utubonye wese akavuga ngo bariya bantu bafite Imana, bariya bantu bagenda nk'abantu b'Imana, bariya bantu bavuga nk'abantu b'Imana, bariya bantu iyo bahaye akazi bakora nk'abantu b'Imana. Ni intangarugero. Hari igihe abantu bavuga ngo ntabwo wazakira. Niba uzakizwa no kwiba no kubeshya, ntabwo wasomye Bibiliya neza. Kuko Bibiliya iratubwira ngo hari umugisha, hari umugisha. Imana iravuga ngo kubaha Uwiteka bizana ubukire n'icyubahiro. Imana izaduha umugisha wayo atari uwo twavanye mu manyanga, ikaguha umugisha ikavuga ngo ubwo wanyubashye ukanyubahisha nanjye nzaguha umugisha. Kandi reka mbere icyo umugisha usumba iyindi niwo ndangirijeho. Yesu yigeze kubwira abigishwa be, arababwira ngo umuntu nankunda ngo azitondera amategeko yanjye, ngo kandi umuntu nitondera amategeko yanjye, Yohana 15 umurongo wa 20 kugeza kuri 23, ngo umuntu nitondera amategeko yanjye ngo Data azamukunda, ngo nanjye nzamukunda, ngo tuzazaho ari tugumane nawe. Haleluya. Icyo nkundira Imana rero iyije izana n'ibyayo byose, iraza ikaguha presence yayo ikabaho ngaho, ikaguha protection, kuko iyi Imana ihari uburinzi buba buhari. Njambwira abantu ni buriya uturanye na perezida ushatse ntiwazashyiraho umuzamu, kuko iyo karitsiye yose ibiri secured. Ndabeshya? Nanjye gera ishobora gutinyuka kuza gucaracara muri karitsiye ituwemo umukuru w'igihugu. None utekereza iyo hatuye umwami w'ijuru. Uriya nicyo cyatumye uza Imana imukubita. Yarambuye ukuboko ajya gukora. Imana ivuga, marayika aravuga ati wowe urashaka gukora ku cyubahiro cy'Uwiteka kubita umuntu arapfa. Iyo hari ibintu bitegera Imana, kuko hari abamarayika bashinzwe kuyirinda. Rero iyo Imana yaje iwawe ubwo n'uburinzi birazana. Haleluya. Ariko ikiruta w'Imana yaje iwawe na provision n'amahaho araza. Muribuka Eliya yagiye ku mupfakazi w'i Sarefati, yaramubwiye ati genda umvugire agatsima ukanzanira, ati nsigaranye agafu kari buvuyemo agatsima kanjye n'uyu mwana twarangiza tukipfira. Yaramubwiye ati suko bizamera Imana yinjiye iwawe we. Ngo bari imyaka 3 kubwo guhaha k'Uwiteka. Yanifuza abakristo nk'abo bazazana Yesu, tukazana Yesu aho dukora, tukazana Yesu mu nzira aho tugenda, tukazana Yesu mu ngo iwacu, tukazana Yesu igihugu kikamenya ko dufite Yesu, tukazana Yesu aho tunyuze hose bakabona Yesu. Ubugewe ni nayo rwo rugamba afitanye na Yesu, ariko si urugamba rukomeye. Niryo sengesho ryanjye. Twemugane mu rero Yesu ndashaje, none reka nkwisabira ikintu kimwe, reka mbe Jesus possessed, umfate untware unyuzure nde udeborude urenge. Kuko nigeze kumusaba ngo bankorere photocopy nse, nawe arambwira ngo ya uzagenda uhinduka buhoro buhoro, nawe wabigizemo uruhare. Ariko uko ngenda nsaza ndashaka kugenda nsaza ndushaho gusa na Yesu. Kuko abantu benshi basaza basharira, wowe genda ushaka gusaza ndushaho gusa na Yesu, ukagenda urushaho gusa na Yesu, abakubonye bakabona Yesu, aho wavuga ukavuga Yesu, kuko ngo ibyuzuye umutima nibyo bisohoka mu kanwa. Umunsi tuzagira Yesu twuzuye mu mutima, ngo ibyuzuye mu mutima nibyo bisohoka. Iyo ukunze Yesu
Pawulo yavugaga Yesu kumva. Uzarebe Bibiliya yawe nusoma ahantu Pawulo yanditse avuga Yesu kumva. Ariko naje kumenya ibanga yari ko yaravuze kumva. Kubwanje kubaho ni Kristo no gupfa bya mbere inyungu. Aravuga ngo ubu narapfuye ariko ndiho ngo ariko sije uriho ngo ni Kristo uriho muri jyewe. Ngo none ibyo nkora byose nkiri muri uyu mubiri mbikoreshwa no gukunda umwana w'Imana wankunza akanyitangira. Reka tumere dutyo. Imana ibahe umugisha. Ariko uyu mugoroba mubari migisha iva kugendana n'Imana uyitwaye mu mutima. Kuko nibyo twigagaho imigisha iva mu kubaha Imana no kugendana nayo. Hanyuma tubigira intego y'ubuzima bwacu dusenge. Ariko niba wicayemo hano uyu munsi kawumvise umwuka hari icyo akubwira akabwira ati ariko mu byo wigishaga buriya jyewe wowe icyo nashakaga kukubwira ni iki. Hari ibyo ukwiriye kureka, hari ibyo ukwiriye gukura mu mutima wawe ntibizongere no kugaragaramo, ukabyica bigapfa bikavamo. Hari n'ibyo ukwiriye guteramo bikamera. Niba wumvise uri mu uyu munsi, uyu ni wo mwanya ubwira Imana ngo Mana uyu mugoroba wiciza ingeso muri jyewe unguranire. Sindi bukubwire ngo uhagurukize hano tugusengere. Jyewe rero mbabwire nabaye mu ivugabutumwa ku mastade n'ahandi. Iyo njyambwira abantu nkabwira ushatse wabwira abantu bagahaguruka cyangwa bakabyihorera. Icyemezo umuntu afata muri we nicyo gihindura ubuzima bwe, si uko agaragara imbere yawe. Ariko no guhagurutsa abantu njye mbikora ariko ntabwo mbiha agaciro kanini. Ariko icya kabiri natwe twese turimo n'abamaze kwakira Yesu uyu mugoroba uvuge ngo mva mwami Yesu take me, umfate untware ungire uwawe unkoreshe unkoreremo ukorane nanjye ubwami bwawe buze. Abantu bahabwa umugisha. Tusenge Imana. Turagushimye mwami wacu Yesu Kristo. Iri teraniro baryise Kingdom Advancement Service. Ndasengera aba bantu bose nanjye ntikuyemo. Uturebe, uturondore. Mwuka wera niwe twawe ngo uzajye ukora umurimo kuko umwami wacu yaratubwiye ngo nuza. Ngo niwe uzemeza abantu iby'ibyaha n'iby'urubanza n'ibyo gukiranuka. Genda muri iri teraniro. Uhumura amaso ya buri muntu wese yibona uko ijuru rimubona. Uhumura amaso ya buri muntu wese yibona uko umwami Yesu amubona. Nurangiza utwambike imbaraga, utuguranire. Aho tudatunganye udukosore, aho dutunganye uhongere imbaraga. Ariko kuruta ibindi byose ndasengera iteraniro, ndasengera abari hano n'abatari hano, ndasengera n'abandi baza mu yindi minsi ngo reka tubone Yesu, reka dutumbe Yesu, reka tugendane na Yesu, reka twuzure Yesu. Kandi umwami wacu yaratubwiye ngo umwuka wera nuza ngo ibyo ni wowe uzabikorera muri twebwe, ngo kukuzende ibye ubitubwire, ngo kukuzende ibye ubiduhishurire. Turasenze ngo uyu mugoroba usohoze uwo mugambi. Mwami Yesu, ureke izina ryawe ryubahwe, ubwoko bwawe buhabwe umugisha. Ni mu izina ryawe tubisabye mwami wacu Yesu Kristo. Amen.